Kwa gatana tukwezi kwa chumi na kumwe itariki chenda wili makumia wili nakani. Uyunu musu wa magana tatu chumi nakana umaka. Muni kumwe na aposo Dr. Paul Gitwaza. Uyunu musu wachu wa gatana tatu tangiru ugenu wachu gu misiri nguyo kuiliza nungu senga. Ikini igiecho gusenga ngu imana iguze na bantu waza kugiru marumbu zima bugawe. Kandi waza kumari rungu gira nyigie kire kire. Imani zongeri kuwa kikoreshe jabanu. Aba kufuyo wa zongeri wa garuke ni wabonu kwa kuku imana kuzima bugawe. Imani za guza na bantu wazima. Iza kuiwa gizababi baguteya kugahinda. Igu kinguri miryango yo kugira abantu baka marumbu zima bugawe. Harabo uzubakana nabo. Abo uzakora nabo. Abo uzigiraho, abo uzaruhukiraho, abo uzafatanya nabo izo nzozi zawe n'imishinga byawe ufite ndetse n'abandi bose b'ingenzi ku buzima bwawe. Rero kaze muri aya masengesho uzibonera uko Imana igiye guhagurutsa abantu mu buzima bwawe bazasubiza ibyifuzo byawe byose. Wagize neza kwitabira. Imana igufashe uzayasohoze amahoro. Isezerano ry'umunsi. Muri ibyo bibazo wagize niho hazavamo umuhamagaro ukomeye. Yoweri gatatu gatanu. Kandi umuntu wese uzambaza izina ry'Uwiteka azakizwa. Kuko Siyoni ni Yerusalemu hazaba abarokotse. Nkuko Uwiteka yabivuze. Kandi mu barokotse hazabamo abo Uwiteka ahamagara. Nagira ngo wumve muri aba barokotse harimo abo Uwiteka azahamagara. Mu kurokoka kwabo, mu gukubitwa kwabo, mu kurokoka kwabo hazavamo umuhamagaro. Nawe muri izo ntambara wahuye nazo, muri izo bibazo kura mu muhamagaro. Ese warwaye kanseri kugira ngo uzayiratane ko wayikize gusa? Oya, shiramo umushinga wo gushira ibitaro bya kanseri. Ese barakwibye, shiraho umushinga wo kwigisha abantu kugororoka, kuba abanyakuri. Ese wahuye n'ikihe kibazo gikuremo iyerekwa n'inzozi? Niko bimeze. Byakiriye uyu munsi mu izina rya Yesu. Amen.